bantu banje mumeze mute, mumeze fresh, murabizi umeze neza nanye bameze neza cyane. Ndashaka gukora aka video katarenze iminota 3 cyangwa 4 yonyine, ntaga ari myinshi rwose. Ndashaka gukomeza kubwira abantu babaye selected, congratulations, ndetse n'abantu batabaye selected, that is ibyo ni ibintu biri nomo cyane, ni ibintu biri nomo cyane. Ubuzima bukomeze, ibikorwa byanyu bikomeze, akazi kanyu gakomeze, ntaribi ntabirenze mene, nibisanzwe kabisa. Ahubwo mbibutsa ko nababwiye ko akazi ariko kagitangira. Akazi nibwo kagitangira, nibwo ngiye kubaha icyo bita noneho imiti, nibwo ngiye kubamenera imiti ya danje, nibwo ngiye kubaha ama update noneho meza cyane, nibwo ngiye kubaha amakuru, nibwo ngiye kubaha, ngiye kubabwira ahantu henshi hatandukanye, nibwo ngiye kubabwira uburyo bwose bushoboka kugira ngo mubashe kugera muri Amerika, mubashe kugera muri Canada, mubashe kugera muri Europe, mubashe kugera ahantu henshi hatandukanye. Ubu nibwo bigitangira, narabibabwiye. Video rengi gukora ni ukubwira abantu babaye selected ikintu kimwe. Abantu babaye selected barimo baraconfusing ibintu. Ni ukuvuga ngo umuntu mwitondere aba host. Umu host ni mwiza kandi ko wamugira kose mu buryo bwose wamugiramo ni byiza. Ariko mugomba kumenya ko umuhost ari umuntu wadanje kuri wewe. Umuhost bigomba kuba ari umuntu byibuze muziranye cyangwa se mutaziranye ariko mufite inye agreement runaka. Nta gupfa kuza gusanga umuntu ngo yakubwiye ngo za ghost ngo nta kibazo utubyemera gutyo. Yego ntacyo bitwaye pe, ashobora kuba ari n'umuntu mwiza. Ariko umuhost agomba kuba byibuze umuntu unyumva wese waremeye guhostinga umuntu cyangwa se nawe nawe watsinze green card ukeneye umuhost. Umuhosti biba byiza ari umuntu muziranye, ari umuntu ukuze, ari umuntu mfite agreement runaka. Kuko cyangwa ari n'umuntu w'inyangamugayo, ari umuntu w'umugabo, ari umuntu nyine ugira indangagaciro. Hari abantu bagira hano bagahangayika, hari abantu bagira ngo bagasurviving, hari abantu bagira ngo bagakubitwa bro. Ukaza ukagera ha umuhosti wundi afite akamaro kanini kuri wewe. Afite kumenyereza ndi uzakwakira mu gihugu. Ni uzakwakira kuri airport, ni uzagushakira social security, ni uzagushakira green card, ni uzagushakira ID, ni uzagushakira permit ya conduire, ni uzagufasha kubona akazi. Ni mbega umuhoste niwe muntu ukuzanya muri Amerika. Nugira umuhoste mwiza igihugu kizakumerera neza. Nugira umuhoste mubi uzatangira kubihirwa n'igihugu ari gukihagera. Simvuze ngo nikubizahora, ariko the thing is mwitondera aba host. Imana ibafashe mubone umuntu nyine uba hostinga neza bimeze neza, sibyo? Nibyo mbifuriza. Umuhost ntabwo ari umuntu usanzwe ushobora kuza ngo ukamara amezi atatu, amezi ane, amezi atanu, uwo muntu atari kugucukinga neza ibaze muri amezi ukuntu wabumeze nabi cyane. Ugera ahangaha hano haba hari bize cyane. Umuhost wa guhostinze yibera mu kazi amasaha yose, nta mwanya guha uko gufasha gushaka ibyo bintu, sibyo? Nta mwanya guha uko kumenyereza ahantu ngo nakwere ku structure y'igihugu yubatse. That's very sad. Imana ibashoboze, Imana ibafashe. Simvuze ko ariko bose bameze, ariko ndabize neza ko hari bamwe bajya baza bikabagora, ariko nziko neze wenda Imana yabacinzira ikabaha mu hoste meza. Ariko mu hoste mwiza nimba unanyumva waremere guhostinga umuntu, ugomba kuba uri umuntu w'inyangamugayo uzafasha abantu bakakugiraho umugisha, bakakugiraho umugisha, ukabafasha, ukabereka igihugu, ukabafasha. Uzi ahangaha ntabwo ushobora kuhaba udafite imodoka. Ubuse wajya mu kazi gute? Bamwe bazaza batazi no gutwara imodoka. Umuhosti rero agomba kuba ari umuntu uzakumenyera icyo kintu, akakumenyereza, akakwigisha imodoka. Ni umuntu uzaguha umwanya we, kandi hano umwanya uragurwa. Ahosti munyumva rero, mwemere guhostinga abantu ariko muzabishyira mu ngiro, batazavuga ngo bino nibi, bino nibi. Ibyo mbabwira njye mba mfite proof, mba mfite gihamya, mba mfite abo byabayeho, mba mfite abantu batameze neza, mba mfite abantu bashishwe kubera nyine icyo kintu. Ariko ubu ngo wenda bamenyereye igihugu, baragitoye, bameze neza. Ariko mbwira abantu, aba host mubaganirize, mubavugishe, mumvikane. Ese n'umushyireho pressure, ariko nyine byibuze unamenye ko umubwira ati nzaza unyiteho, umenyereze igihugu, umfashe gushaka mu social, umfashe gushaka iki. Niko bigenda. Ashobora gukorienta akakubwira inzira, akaguha n'abagufasha, nabyo ntacyo bitwaye. Ariko icy'ingenzi n'icyo mbabwiye ni uko aba host tugomba kugerageza
abantu bari hano bemeye guhostinga abantu tuzaba inyangamugayo abana bacu tuzabafate neza tuzabereka inzira tuzabereka inzira y'ibintu byose ukuntu bikorwa. Thank you so much. Namwe mutegere namwe muri gushaka aba host muganiza aba host banyu nyine mubabwira ibyo mukeneye mubabwira ati murabona ko igihugu kiba kigoye nituza muzadufasha azakubwira ko nta kibazo nakwemera ko nta kibazo. That's good. Ibyo ni byiza cyane. Nyuma yaho nibiza kuba ikibazo yarakwemere ko nta kibazo ubwo nyine uwo host azaba ari umugabo wa fake azaba ari umugabo utarinda ijambo rye. So ikintu ni ikingiki rero abantu bose baba selected icyo ngiye gusorezaho mukaba mutaranyandikira munyandikire mboriant munyandikire mbabwira ukuntu ibintu bikorwa munyandikire rwose icyo umuntu ambaje ndakimusubiza munyandikire nta kibazo rwose nta kibazo pe. Hari nimero ndi guha abantu bo kuzuza DS bari kuvuga ngo ntago umuntu ari kubafata ariko icyo ngoro kumuhamagara nabafate ariko nta kibazo uwo muntu nimba atabafata ngiye ndabahundi nta kibazo gihari. Hari undi nabonye kandi nawe turaziranye nta kibazo gihari nabona umwana mwiza nkubona nabahaye na before. So mwebwe igihari rero ni iki nyandikira kuri Instagram yanjye ni Serge Seba ba nebyiri na a profile iriho na kadarapo ka Amerika. Impamvu nkunda kuvuga ngo profile nuko mfite account ebyiri imwe narayibagiye nkuko nabibabwiye ariko ahantu bitandukana na ga profile kari kuri IG yanjye na kadarapo ka Amerika ni Serge Seba. Unyandikire ngusobanurire unyandikire ngufashe nubwo utambwira ibya green card n'ibindi byose by'umuzima busanzwe. I can try to kuguha inama nawe ukazimpa nawe ukame bitekerezo. That's what I need. Ubu none narababwiye ngo akazi nibwo gatangiye ngiye kubashakira icyo bita makuru mwe gusa munyitege. Thank you so much. Be blessed. Mugire umunsi mwiza n'ijoro ryiza. Bye.